Intambara y'amagambo hagati ya Pasiteri Hakimu na Madamu Sava yongeye kubura. Ngo nimwereka mu cyumba cyanjye, ngo nimwereka amabere yanjye ndangasharika nkubita. Mama Sava? Aho Mama Sava ashinja uyu muvugabutumwa gushyira irari imbere y'ijambo ry'Imana ndetse no kumusaba amafoto yambaye uko yavutse. Arambwira ati nabonye amatako yawe ngo wabaye paralize. Mama Sava, umubyeyi w'abana babiri, avuga ko ibi byabaye nyuma y'uko yasabye na Pasiteri Hakimu gusiba ubuhanuzi yari yamushyizeho ku rubuga rwe rwa YouTube. Bwavugaga ko azabana na Papa Sava basanzwe bakina na filime. Yagize impungenge ko rero ubwo buhanuzi bushobora kumugiraho ingaruka, amusaba kubusiba, ariko Pasiteri Hakimu arabyanga, avuga ko bagomba kubiganiraho. Nta kibazo nagiranye nawe, uretse ikibazo nagiranye nawe arabizi neza. Ikibazo yangejejeho nticyabasha gukemuka nk'uko abishaka. Bukeye bwaho mu gitondo, Pasiteri Hakimu yahamagaye Mama Sava kuri video call. Uyu mugore avuga ko yabyutse bwangu, yambara igitenge maze yicara mu ruganiriro aritaba. Mu gihe bari barimo baganira, ngo Pasiteri Hakimu yamushimiye uko asa, amubwira ko amerewe neza, hanyuma amusaba kwinjira mu cyumba cye ngo amwereke aho ari. Mama Sava ati, namubwiye ko mu cyumba cyanjye nta rumuri rurimo. Hanyuma yaho gato ngo yaje no kumusaba kumwereka amabere. Ibyo rero byagiye bituma Mama Sava arakara cyane. Urumva ngo sangureka nkusengere. I was about to sleep. Arangije arambwira ati zamura. Urumva rero iyo umuntu yirarana nshuti yanjye wambara uko ushaka. Nambaye akantu kagufi mu by'ukuri. Muri TikTok reve umunyamakuru Godfather, Mama Sava asobanura uko byose byagenze. Yagize ati, naramubajije nti wati urashaka kura mu cyumba cyanjye, uhakeneye iki se kandi? Yongeye ko Pasiteri Hakimu yamubwiye ko bashobora kuzarushinga. Ibintu Mama Sava yafashe nk'uburyarya. Uyu mugore avuga ko atakomeje guceceka kuko yumvise n'abandi bagore Pasiteri Hakimu asaba ibintu nk'ibyo. Ati barampamagaye bambwira ko ari kuri TikTok live. Nsanze ari kubibwira abakobwa nk'ibyo yankoreye, mpitamo kuvuga ukuri kose. Mama Sava ashinja Pasiteri Hakimu ubuhehesi, kumva ko ari mwiza cyane bityo ngo buri mugore wese amwifuza. Ati uyu mugabo arabeshya, ni umuhakanyi mu mutima, yihisha inyuma y'Imana nyamara yitwara nabi. Nyamaze ku rundi ruhande Pastor Hakimu ibyo byose arabihakana, avuga ati nta kibazo mfitanye na Mama Sava. Buriya buhanuzi namuhanuriye mu Kuboza 2023, kandi igihe umuntu akiriho niba umuhanuriye ibyo wamubwiye bikaba bitarasohora, narindire muze kureba amashusho y'icyo gihe. Yari yishimye pe ubwo namaga ubuhanuzi bwanjye, cyangwa umbwire nguhe ibiganiro twagiranye mbere. No mu biro byanjye mfitemo kamera zifata ibiganiro, nazaguha ibyo twaganiriye kuri Papa Sava ubwo yarari mu biro bye. Nubwo avuga ko afite ibimenyetso byamuhamiriza ukuri, yavuze ko adateganya guhangana na Mama Sava kuko hakiri n'ibindi byinshi baziranyeho bitari ubuhanuzi, bityo ngo niyifuza kumusenya. Inkuru iracyakomeje gukurura impaka, aho buri ruhande rushibangira ko rufite ukuri rwaho.